Hey guys, umeze mute? Nizere ko mumeze neza. Welcome to my YouTube channel, Ikaze ahangaha. Aho waba uri hose ndagusuhuje. Uyu munsi tugiye kuvuga ku bintu 10 bishaka kukubwira ko umusore mukundana, umugabo wawe, umusore muri kumenyana ushaka gupeta cyangwa se uko wabyita kose ko akubeshya kandi afite umwisha kuguhisha. So kuko mubizi ku bantu banzi kuri TikTok nkunda gukora ku video nk'izi ngizi ariko nari ntarayikoraho hano. So ndagira ngo ube hafi niba uzi ko hari umuntu muri kumwe ukaba wumva shira amakenga ukaba wumva hari ibintu byinshi utaza ashobora kuba aguhisha. Ngiye kukubwira ibimenyetso simusiga 10 nusanga ibyo bimenyetso ubibona muri relationship yanyu, mu mubano wanyu, uhita umenya ko umusore akubeshya. So icya mbere kije bigeza kubwira ko umuhungu muri kumwe cyangwa se umugabo wawe arimo kubeshya nuko story avuga cyangwa se inkuru akubwira ntabwo zihura. Uzitekerezaho ukumva ibintu akubwira, ibyo yakubwiye ejo nibyo kukubwira uyu munsi, wakicara ahantu hamwe wagenda ubihuzahuza kumva wapi ntabwo biri guhuka bwa ariko uyu muntu. Ako kanya rero niba wumva ujya ugira amakantu k'amakenga ko kuvuga ntabwo numva ko ibintu uyu muntu ambwira ari byo, ni ikimenyetso cya mbere gishobora kukubwira ko umusore kukubeshya. Ikimenyetso cya kabiri gishobora kukubwira ko umusore mukundana ari kukubeshya, akomeza kubwira ibintu bidahura. Aka kantu unyumve neza, njye nshobora kuza nkakubwira inkuru runaka, nkakubwira wenda nari nagiye, impamvu natinze nari nagiye gusangira n'inshuti zanjye, dukorana nyuma y'akazi, duca ahantu tunywa agafanta n'iki cyose. Ariko ejo mwabivugaho cyangwa bari kukubwira nk'indi nkuru kumwe muganira n'abantu, ukumva ibintu arimo avuga ntaho bihure na bimwe bya mbere. Wamaze ko wari wambwiye ko ejo ikintu cyagutinije ari uko wagiye gusangira n'inshuti zawe, ukaba wumva umbwiye ko noneho atariho wari uri, bigenze bite? Ikintu azakora azakubwira oya, wabyumvise nabi, ntabwo nakubwiye ko ejo nari nasohokanye n'inshuti zanjye, ahubwo nari nagiye kureba mu rugo. Wumve arimo arahuzahuza ibintu atigeze avuga, kandi wowe warabyumviye n'amatwi yawe n'amaso yawe byose wari uhari, ariko ukumva atangiye kuyazanamo utuma gushaka kuvangavanga kandi warabyiyumviye. Icya gatatu gishobora kukubwira ko umugabo muri kumwe cyangwa se umusore mukundana ari kukubeshya, akomeza ahunga ibibazo bimwe na bimwe murimo mbivuge neza. Ni ukuvuga ngo bimwe mu bibazo mubaza agenda bikwepakwepa, ukumva arimo arakujyana ku ruhande, ukumva niba umubaje ikibazo runaka hari ibyo asubiza ko hari n'ibyo ashaka kukwepa, arimo arashaka kukwereka ko atabyumvise, arimo arashaka kukumvisha ko ibyo bintu nta n'ibiriho, akagira ibibazo akwepakwepa. Tubwira nk'urugero, niba umubaje se uriya mukobwa ni iki cyawe, ukumva ntashaka kubisobanura, ntashaka kubivugaho, arimo arakwepa mu buryo ubwo aribwo bwose kugira ngo iyo nkuru muyireke. Niba ibyo bikubaho ukabaza umuntu ati se bimeze bite, uyu muntu ninde, uyu muntu ko ntamwumva ntamusobanukiwe, agatangira gukwepakwepa ujye umenya ko harimo ikibazo. Icya kane, akugira umusazi. Iyo ugize nk'ibintu umubaza ukamubwira nabonye ibi bintu kuri wowe, akugira umusazi, akakubwira kera rwose ibi ntabyo nzi, ahubwo ushobora kuba utangiye kujya mera nka ba bakobwa bafuha cyane, ahubwo ushobora kuba ufite ibibazo. Noneho mu mutwe wawe ugatekereza maybe nshobora kuba ari njye ufite ikibazo, wenda uyu mugabo ndanamubeshyera, wenda uyu musore ndanamubeshyera, ahubwo ugatangira kumva ari wowe ushobora kuba ufite
ikibazo. Wowe wabonye ibintu bifatika ushaka kuba bikoreka ko umuntu akubeshya cyangwa se hari ibintu aguhisha. Ariko kugira ngo agukontrole akumvishije ko ibyo bintu mu by'ukuri nta byabaye, nta nibibaho ahubwo wowe ushaka kuba ufite ikibazo. None ugatanya mu mutwe ukibaza ariko sundi koko bibaye ko ari ngiye wawe ufite ikibazo. Kaba ntangiye kujya muhimbira ibintu bidahari cyangwa se wenda kaba ndi gushakisha amakosa mu bintu bidafatika. Sheri, nugera kuri yarebo yo kumva ko umuntu arimo tangiye gukweshoninga nyine ubwenge bwawe kuvuga ati nshobora kuba kuko nararengeshwa kuba kuko narataye umutwe. Bimenye ko kawaye. Cya gatanu gishobora kukubwira ko umusore mukundana akubeshya. Ibi ngibi iki kintu cyo kuvuga abantu benshi bajya bagisuzugura kandi ni nacyo kintu cya mbere buriya ugakwiye kwitaho umutimanama wawe. Sinzi kunabivuga niba wenda iyo nteruro muyumvise buriya igihe cyose wicara ukumva uyu muntu arambeshya mukaba muri kumwe akubwira ibintu ukabyumva ukabyemera ariko mwatandukana ukumva umutima wawe urimo urakubwira ko hari ikintu uwo muntu akubeshya. Ntukajye utekereza ko ari ugusa cyangwa se ariko ngo ukubwira niko abagore tumera niko abakobwa twabaye ariko buriya abantu bakubwira ibintu iki cyose ariko buriya umutima wawe uzi ibintu byose. Umutima uretse ko tutazi kuwumvira kwe tu amarangamutima arusha umutima nama wacu gukomera agakubwa uramundamukunda uramunankorera ibi ngibi bikarangira udatekereje bya bintu. Ariko buriya umuntu wese ugize ugira amateka yo kubeshywa n'umusore cyangwa n'umugabo runaka aba yagize ka kantu ko kuvuga ngo uyu muntu arakubeshye mu mutima ariko bikanga kubera kwa gutekereza ngo kwa kutumvira umutima nama wawe. So rero niba ujya wicara ukumva umugabo mukundana umusore muri kumwe hari ikintu akubeshya ukumva hari ibintu uko bimeze kose bihari utazi udasobanukiwe akubeshya yubanze making sure impamvu umutima wawe uri kwiyumva gutyo kuko buryo umutima wacu uzi byose uzi iyo umusore akubeshya uzi inshuti yawe kukubeshya uzi iyo umuntu ari kukubwira ibintu bitari byo uzi iyo umuntu buri kimwe cyose umutima wawe ubukizi. Ahubwo icyo dukora twebwe turashidikanya tukavuga ngo buriya wasanga ari ugukeka ariko igihe cyose utekereje ko umuntu muri kumwe umugabo wawe umuhungu mukundana hari ibintu akubeshya ku mutima wawe uri kubikubwira ntabwo nkubwiye ngo ujye tugenda ubwe ngongo ndikumva ndikubyumvamo kuri kumbeshya ndikubyumvamo ko unca inyuma. No, ibyo nabyo bishobora gutuma uzicuza cyangwa se ukawafata umwanzuro utari wo ahubwo jya ukora research yawe uvuga ati ni iyihe mpamvu ndi kwiyumva gutya ni iyihe mpamvu nkomeza ntekereza ko uyu muntu ambeshya kubera ko umva nta handi mu mutima wawe niho bibera byose. So twagiye ku kintu cya gatandatu gishobora kukubwira ko umusore mukundana akubeshya. Buri muntu wese uri around you haba inshuti zawe haba famiye zawe baba babizi ko umuntu ari umubeshya. Ahangaha unyumve neza buriya iyo umuntu ari mu rukundo ari mu relationship biragoye ko hari ibintu abona ariko abantu bari hanze yarwo abantu bakurebera inyuma baba babazi. So niba igihe cyose abantu ba inshuti zawe abavandimwe bawe bahora bakubwira uriya musore arakubeshya uriya musore kwamubonye ahangaha igihe cyose ukaba ari wowe umuvuganira oya ntago ibyo yabikora oya ibyo ngibyo ntago yabikora ndamuzi ubanza kwizera umuntu byene byiza pe kwizera umuntu mukundana ni byiza gutuza muri wowe kumva ko nta mpamvu n'imwe ufite yo kugenda wirukanka ubaza ngo kanaka se uyu musore anca inyuma uyu muhungu arambeshye n'ubu ntago ari byiza. Ariko niba igihe cyose naba abantu bavuga ko ari inshuti zawe batakwanga n'abandi bishimye baba bavandimwe baba baduvuga ngo uyu muntu ntago yanyifuriza kimwe bakubwira ibintu ku mugabo wawe bakubwira ibintu ku muhungu mukundana ujye ubishyira muri consideration uvuga ati noneho nangirika nkore ubushakashatsi bwanjye ndetse koko ibi bintu bari kuvuga babikura kuki kuko ntago abantu bose bakanga umuntu mukundana ntago biba ntago abantu bose ntago famiye yose yakifata
ngo yihurize ku muntu umwe ivuge ngo uyu muntu turamwanga ko bimeze kose hari ibintu babona wowe utazi hari ibintu ababyeyi bawe babona kuri umuhungu mukundana utazi hari ibintu bakuru bawe babona kuri umuhungu wende ushaka kubutabona kwa kuri mu rukundo rero nubwo uzasanga ukundanye n'umuntu imyaka ibiri aho umenyeye ko yaguciye inyuma aho umenyeye ko yakubeshyaga wabibwira abantu akuzi ko kana ka yambeshyaga ukabona nta n'umutungu we kubera iki bose bajye babikubwira kumva ukabona nta n'umwe ugizemo n'akantu ko gutungurwa cyangwa gutangara kubera ko bagiye bakwereka inshuro nyinshi bakavuga ati uriya muhungu arakubeshya ukanga kubyumva ukumva ngo kubeshya ukumva ngo nuko kugirira ishyari ukumva no ya rero igihe cyose abantu bakora kubakubwira ngo uyu muntu arakubeshya uyu muntu afite ibintu agushuka bahora baguhamagara tubonye umugabo wawe yasohokanye n'umukobwa ahangaha umugabo wamuvugisha ati oya uriya niwo dukorana ukabyumva ntabwo nkubwiye ngo umere nk'umusazi ujya wibaruka ku mugabo wawe ntabwo nkubwiye ngo umere nk'umurwayi wo mu bwonko ujya wibaruka ku muhungu mukundana ariko bishyira muri consideration ubwo ati noneho reka nanjye nkore ubushakashatsi bwanjye reka nanjye ndebe nk'umuntu ndebe ese niyihe mpamvu aba bantu bakunda kumbwira ibi bintu utazasanga noneho utandukanye n'umuntu ugasanga ni we muntu wenyine utari uzi ko umugabo wawe aguca inyuma ni we muntu wenyine utari uzi ko umuhungu mukundana aguca inyuma ni we muntu wenyine utari uzi ko umuhungu mukundana akubeshya abandi bose even n'abo muvukana barabizi ariko wanze kumva kubera iki kubera ko amarangamutima burya nyine rimwe na rimwe turusha imbaraga so ntazaba ari wowe rero ikintu cya karindwi gishobora kukubwira ko umuhungu mukundana akubeshya afite ibintu akubeshya afite ibintu ya bitari byiza kubeshya akurusha kurakara igihe cyose hari ibyo umubwiye akumva ko nene ni ukuri akurusha kurakara buriya reka nkubwire mu bantu b'ababeshyi bagira trick nyinshi ariko bafite ibintu bahuriraho iyo umusore cyangwa se igitsina gabo umubwira ati ibi bintu ukamubwira ko wabimenye iyo koko ibyo bintu ari byo akurusha kurakara ntabwo nzi ukuntu wabaye ibintu warabikuye hehe noneho ugasanga ni wowe ubaye ikibazo aho rimwe na rimwe niba bitajya bibabaho uzasanga ari wowe birangiye usabye imbabazi ukavuga ati buriya ntabwo ari byo ukamubwira ati ngiye wenda nakubonanye mesaje runaka nsanze warandikiye umukobwa kandi bino bintu ntabwo byanshimishije ntabwo binshimisha uburyo ugenda wandikira n'abakobwa kuri Instagram ntabwo binshimisha uburyo buri kimwe cyose wamubwira none aho kugira ngo akubwire ati ntabwo nzi ko bikubabaza wenda namuvugishije kubera ko iki niba kingana gusobanura ahubwo akurusha kurakara akakumvisha ukuntu hari wowe wataye umutwe akakumvisha akakurakara nawe ukakurenga izo ni karagiteri z'ababeshyi izo ni karagiteri z'abantu bakunda kubeshya bakurusha uburakare akakurusha kumva ko ari wowe ufite ikibazo ikintu cya munani ikimenyetso cya munani gishobora kukubwira ko umusore muri kumwe umusore mukundana umugabo wawe afite ibintu akubeshya afite ibintu aguhisha afite ibintu bitari byo biri bijya mbere mu buzima bwiwe iyo mugize ikintu mupfa cyangwa akabona ko utangiye kumenya izo sitori ziwe ibyo bintu byose akora ashaka kugira ngo akugurire ibintu abizi nza kukunda murabizi ko abakobwa dukunda impano abagore dukunda impano so niba utangiye kumumenya utangiye kumuvumbura niba uzasanga akugurira imikufi akugurira impano n'ibindi bintu byinshi kugira ngo biguhume amaso bikwibagize cya kintu ni ukuvuga ngo we ntabwo yicuza icyo kintu mu by'ukuri yagukoreye ahubwo arashaka kugufatiranya kugira ngo agure amere nk'uguze za mbabazi zawe ariko none ubwo aziguze ntabwo ni nko kugucikikesha ngo ubutuje cye kumusakuriza wenda rero urimo bwate ariko se ubundi uyu mukobwa ninde mwamuvugana bya hato na hatoya yatangira kumva utangiye kumukeka ejo bundi akazana imikufi ejo bundi akazana amaherena ejo bundi akazana ibiki sinzi ukuntu nabivuga akagushyiraho impano nyinshi ku buryo wowe ubwawe ubwonko bwawe uhitamo bya cya kintu uyu muntu nyamara arankunda iki cyose reba ukuntu aba yanyitaye ukuntu aba yantekereje wenda umwanga icyo akora aba ari ukugira ngo wowe ubone ko ibyo uri gutekereza ushobora kuba uri murengera si umugabo unyitaho gutya koko si umugabo uyu musore unkunda gutya koko ubu ngubu koko aha
atuma ubwonko bwawe ibyo bintu abakugura byatu na hatoye ibyo bintu abaguhereza byatu na hatoye bituma ubwonko bwawe budatekereza ngo buvuge ngo se ubundi bimeze bite kuko yamaze kuguhereza impano yamaze kugusohokana ahantu heza mu mahoteli meza so uravuga uyu muntu rwose nta kibazo kubera ko nicyo kintu yateganyaga kugira we akora buri kimwe cyose kugira ngo dukomeze gutegeka kuri bya bintu kuri bwa buhemu bwiwe kuri bwa bubeshyi bwiwe so twagiye ikimenyetso gikurikiyeho gishobora kukubwira ko ubwo ni cya cumi gishobora kukubwira ko no icya cyenda wayi ni icya cyenda ari ntarasi icya cyenda aragushinja ahangaha unyumve neza uje ubwira umuntu ati nabonye ibintu bitagenda neza muri relationship yanjye nawe hari ibintu namenye warambeshye ahubwo ahita abikubiranduriraho ndabizi neza ko nawe ntabwo uri shyashya nawe mbere akaza gutangira kuzana by'amateka yawe yahise niba ari nk'ikintu akuzeho cya mbere y'uko muhuruka wenda mwarakiganiriye nawe ni gutya wari umeze nawe ntabwo woroshye none bikarangira bya bintu ari wo biberandukiyeho ari wo bigiye byatangiye ari wo mubwira ati ibi ngibi ni ibiki burimo ibi ni ibiki ko nabimenye bikarangira ari wo ikosa rigiyeho ati ndabizi impamvu umbwira gutya ni uko uzi ko nawe uri umubeshyi mbega noneho ugasanga agiye kugushinja na bya bintu mu buzima bwawe utigeze ukora mu buzima bwawe utakora cyangwa se nk'ibintu biri aho ngaho abantu muziranye agatangira kuba gushinja na kana kamuravugana kana kumuncaho inyuma kandi nawe ugasanga mu by'ukuri we imbere mu mutima si ko abyizera ntabwo yizera ko uri umubeshyi ntabwo yizera ko wamuca inyuma ahubwo yagira ngo mube even kuko utangiye kumubwira ko hari ibyo akora kuko utangiye kumubwira ko hari ubuhemu n'ubunyangamugayo bukeya wamuketseho wamubonyeho we atangira kubwira ko abikora kuri wowe akabigushyiraho none ugasanga rimwe niwe kugira ngo yumvikanishe yasije yiwe atanye no guhimba ibintu akabikubeshyera kugira ngo uhite bwa ucishe make cyangwa se muhite mutungana kuri ibyo ngibyo urumva nyine aba ari ibibazo icya cumi ari nacyo cya nyuma ushobora kukubwira ko umusore mukundana umugabo wawe afite ibintu akubeshya afite ibintu aguhisha arimo kukubeshya ibikorwa bye ntabwo bihura n'amagambo ye ibyo birumvikana rwose avuga ibintu agakora ibingibi avuga ibi agakora ibingibi avuga ikintu ntaba aricyo akora kuvuga ngo amagambo n'ibikorwa bye ni ibintu bibiri bitandukanye amagambo avuga n'ibikorwa akora ni ibintu bidafite ahantu hamwe bihurira niba uzi neza ko ufite umuntu mukundana ariko ukaba utabona ko mu amagambo n'ibikorwa akora ntabwo bijya bihura nicyo kintu kigaragaza ko umuntu akubeshya so thank you guys nizere ko mwenjoyinze bino bintu icumi cyangwa se ibimenyetso icumi ushobora kuvuga ko umugabo akubeshya umusore akubeshya ukomantinge muri videwo muri komenti umbwire icyo cyose wumva wifuza ko twavugaho ikindi kandi ntiwibagirwe gukora subscribe ntiwibagirwe gukora komenti umbwire uburyo ikiganiro kibonye ntiwibagirwe gusheringa n'inshuti zawe aho ko mumeze neza thank you